Umugani wa Sabwenge. Kera habayeho umugabo akitwa Sabwenge. Bukeye ajya gututira imihembezo mu ishyamba yo guhembera ibishyimbo. Ageze hagati mu ishyamba abona icyari. Umugabo aracyegera maze abonamo igi. Iryo gi ryari iry'inyamaswa y'inkazi yabaga muri iryo shyamba, yatangaga imitsindo ku gihugu. Ariko Sabwenge akaba atari abizi kubera ko atakoraga umwuga w'ubuhigi. Sabwenge nibwo yafashe igi maze arijyana mu rugo. Ageze mu rugo, umugore aramubaza ati: "Iryo gi ni iry'iki?" Nuko umugabo aramusubiza ati: "Mundekere igi." Niko kumubwira ati: "Wa mugore w'igi ryanjye, urirebe wirore." Bukeye Sabwenge ajya guhakwa ibwami, maze asiga rya gi mu rugo. Nuko hashize iminsi, wa mugore agiye kureba rya gi aho Sabwenge yarisize, asanga uko iminsi ishira ni nako rigenda rikura. Hashize iminsi rya gi riturikamo igisimba kinini, igisimba kirabayobera rwose, maze icyo gisimba gikurira umunsi umwe. Sabwenge yari afite umugore wari warabyaye abana benshi, nuko buri munsi kikajya kijya guhiga, cyava kigataha kwa Sabwenge. Iyo cyaburaga umuhigo, cyarazaga kikica inka kikayirya kikaryama, bwacya kikazinduka kijya guhiga. Igisimba cyakomeje kurya inka za Sabwenge kirazimara, maze cyadukira n'abana be kirabarya kirabamara. Umugore wa Sabwenge witwaga Nyiranshunda, ibintu biramuyobera, abura icyo afata n'icyo areka, agahinda karamwica. Nuko abonye ko kizamumarira abana, afata akana gato k'agahererezi maze agahisha ku rusenge. Cya gisimba kikazinduka kijya guhiga, cyavayo nimugoroba kikabwira Nyiranshunda ngo nagiheke, kandi ngo nagitura hasi kiramurya. Murumva namwe imbaraga z'umukecuru, akajya agiheka buri uko gitashye, ka kana kari ku rusenge kabibona kakiyamira. Nyiranshunda biramuyobera, ageze aho akajya aramuka yicaye ku nzira ngo arebe ko hari uwo yatuma ibwami rwihishwa ngo ajye kubwira Sabwenge, ariko akamubura. Bukeye haza ikiyoni kiramubaza kiti: "Mbe wa mugore we, ko ndeba ufite agahinda kenshi, wabaye iki?" Niko kugitekerereza ibyamubayeho byose, none ati: "Nshaka uwo natuma ibwami ngo ajye kubwira umugabo wanjye, none namubuze." Ikiyoni kiti: "Ntuma nzagutumikira." Nuko Nyiranshunda arakibaza ati: "Ese Kiyoni, uzagenda uvuga ngo iki?" Ikiyoni kiti: "Nzagenda mvuga ngo wa wa wa." Nyiranshunda ati: "Igendere, ntiwabishobora." Bukeye haza umusambi usanga Nyiranshunda nanone yicaye ku nzira afite agahinda kenshi. Nuko uramubaza uti: "Mbe wa mugore we, ko ufite agahinda kenshi, wabaye iki?" Nuko Nyiranshunda agutekerereza uko bimeze, none ati: "Ndi hano ntegereje umugenzi ujya ibwami ngo mutume kuri Sabwenge." Umusambi uti: "Ntuma nzagutumikira." Nuko Nyiranshunda arawubaza ati: "Uzagenda uvuga ngo iki?" Umusambi uti: "Nzagenda avuga ngo huhamu huhamu huhamu." Nuko Nyiranshunda ati: "Igendere, ntiwabishobora." Zaba inyamaswa cyangwa abantu yagiraga ngo atume, yumvise batabishobora kumutumikira. Nuko akari kera haza kuza akanyamanza, niko kumubaza nka mbere kati: "Mbe wa mugore we, ko nduzi ufite agahinda n'umubabaro mwinshi, byakugendekeye bite?" Nyiranshunda aragasobanurira ibyago yahuye nabyo byose, ati: "None nashatse uwo natuma ibwami ngo ajye kumbwirira Sabwenge, namubuze." Akanyamanza kati: "Ntuma nzagutumikira." Nyiranshunda ati: "Ese wa kanyamanza we, uzagenda uvuga ngo iki?" Akanyamanza kati: "Nzavuga nti: Narinje kureba Sabwenge Murungi, akagi yasize mu rugo Murungi, kamaze inka n'abana Murungi, kashigaje Nyiranshunda wenyine Murungi, naho Muberwa ari ku rusenge avuga ngo yo bobo." Nuko Nyiranshunda abyumvise yumva nibyo koko, niko kukabwira ati: "Ngaho genda uzagereyo amahoro." Akanyamanza kagenda ubwo, bwira rimwe bucya kageze ibwami. Akanyamanza kagwa ku rugo maze karatangira gati: "Narinje kureba Sabwenge Murungi, akagi yasize mu rugo Murungi, kamaze inka n'abana Murungi, kashigaje Nyiranshunda wenyine Murungi, naho Muberwa ari ku rusenge avuga ngo yo bobo." Abaja n'abagaragu bari aho ntibabyitaho, maze baragatera karagenda. Nuko akanyamanza ariko kanga kujya kure, maze gahangariza mu giti cyari hafi aho, karongera kavuga kwa kundi, nabwo ntibakitaho. Akari kera biza kugera ku mwami, maze arababwira ati: "Mureke njye kumva ako kanyoni gasa nk'agatabaza." Nuko umwami arasohoka, ageze hanze arakabaza ati: "Mbe wa kanyamanza we, ngo ni ibiki?" Akanyamanza karamusubiramo gati: "Narinje kureba Sabwenge Murungi, akagi yasize mu rugo Murungi, kamaze inka n'abana Murungi, kashigaje Nyiranshunda wenyine Murungi, naho Muberwa ari ku rusenge avuga ngo yo bobo." Nuko umwami akumvise atuma kuri Sabwenge aho yari yaragiye mu mirimo y'ibwami. Araza vuba na bwangu. Ahageze, umwami amubaza niba hari igi koko yari yarasize mu rugo. Sabwenge ati: "Nararihasize." Nuko umwami amubaza aho yarikuye, arahamubwira. Nuko umwami yumva ni cya gisimba bari baramubwiye ko nakica akabona uruhu rwacyo azatsinda amahanga. Niko guha Sabwenge ingabo nyinshi zo kumuherekeza kugira ngo bice icyo gisimba. Sabwenge ahaguruka ibwami aragenda, ageze iwe asanga umugore we arenda gupfa rwose. Nuko icyo gisimba barakica, bagica ino bavanamo inka cyariye, bagica urutoki bavanamo abana cyariye. Nuko baragiheka bakijyana ibwami, maze umwami agororera Sabwenge amashyo y'inka. Nuko Sabwenge aratunga aratunganirwa. Si njye wahera hahera umugani. Murakoze nshuti za Rwanda 24. Kurikirana uyu mugani, ni umugani ushimishije. Nagira ngo niba aribwo bwa mbere ugifungura cyangwa se ukigera kuri iyi channel ya Rwanda 24, ukore subscribe ndetse uduhe na comment, utubwire umugani w'ubutaha tuzagucira kugira ngo dukomeze dukorane kandi tubagezeho ibibanezeza. Murakoze, mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.